ko si umuginga naho zimpamagara akanga kumfata. None haramfasha. Ako se Ganza, usigaye ufite ikibazo cy'amatwi. Mbere naguhamagariye ntabwo wari urimo uranyumva koko. Nyine naje nahageze. Ndi ku gipangu neza, ndi kukibona imbere yanjye gato. Singiye iki imbere yanjye. Nze nkomange. Nari bisawa nari ndaje. Queen umeze neza. Meze nyinshi cyane. Ako Queen usigaye uryoshye. Gute se? Ukuntu uri gusare uburyo usigaye wambara hari ibyo bafita ngo tujye hejuru y'amavi. Usa neza. Gute nawe usigaye ubibona ko nsa neza? Nose bimeze bite hano kuko mbona agahuza bimeze bite? Bimeze neza nyine nenje kureba Ganza wasandara uje kumureba mu biki. Ganza we nta kintu mwapanga nuko. Ntabwo wari uzi ko ndi couple na Ganza. Couple yawe na Ganza? Ndabisetse. Ahubwo Ganza mbwiye ko ari imbere. Twageramo se tukareba. Nari karibu. Karibu. Nari bitugende. Ureze muri ya gahunda yacu no munsi turikora batangiraho tebyiwe. Sarafata none hora. Ndamatiye. Bite jyawe man. Hakuwe no kwambere. Ese gahunda suyize dufitanye. Gahunda nayuze. Ubwo sugeze hera? Ngeze hano munsi yo kwa Ntuze. Kupa ahubwo agira vuba ndaje. Ngaraje. Ndende ko kingeraho. Sharoko numva nishonje. Nazagira ngo tubigenze ko mama yatwiye. Ibyo kwa Ndaraje twebwe sonda. Oya. Iyi sarire baminduriye ko ariyo nasize hano kandi. Kimbuka. Ahantu kwa dukimbuka byagenze ute? Esheraraje. Oya. Wageze hano gute? Wageze hano. Kuna size funze ninde wafunguye? Sinza ufunguza urubika se. Sawa funzo ndubi. Amuzira ni. Zana ngufashe. Oya. Zana ngufashe igikapu. Oya. Ese byagenze gute? Uramaze ko byagenze. Ahubwo ndakubwiye kuza hano.
none se naje mu rugo n'ushiri wanjye reka niyicarira ahubwo ukomeza ku icara neza ariko ijya hirya kubera iki se bagiye bicara ikinyabupfura gute se nishari ntabwo ubona ko inde vuze sheri yewe ndi sheri wawe sheri se urajyanze mwite shu shu ese ntabwo uzi neza ko turi ababyara mwita shugu ababyara se ntibabyarana ariko mu kazi dukora twebwe kwanza ufite imyaka ingahe imyaka 17 ufite 17 bishatse kuvuga kuri no munsi y'imyaka 18 bishatse kuvuga kuri ribu nta kintu twavugana kimba ndi busy mu kazi kanje mfite umukunzi nta mpamvu yo kunyita shusheri para kabisa gute se ubona ndi umukobwa mubi ya urabona jewe mu kazi nkoragira ngo urabizi ko ndi umukobwa tuba twibashye mu kazi nta mpamvu yo kuza abashiri insanze winjiye inzu yanjye nta karibu naguhaye byagenze gute ubundi kumva uri kubigira inama ntago ari cyane ahubwo reka nkwakire ugira ute kankwakire garuka kwicaranga unyakira hano mu nzu niwawe ntuzi ko natetse umukobwa nigatekera watetse natetse none urashaka ugenda ishera wese nakubwiye ngo ugabanye amagambo y'abashiri nakubwiye ko mfite umukunzi uri mubyara wanjye si ngombwa kunyita sheri nese ababyara ntibabyarana hari utuntu ndimo hano ndahuze tujyanye n'akazi hano nese utwo n'uduki tugukishije ku buryo tunduta nega amatwi ariko ase uranshaka hiki winanyegera kwanzigira hiki oya uyu mukobwa arashaka ikira urashaka hiki kuki uri kumubuza urashaka amaguru kandi ngiye kwicara hari oya none ushaka ndashaka kunyegera reka gato nkubwire urabizi neza ko uri mubyara wanjye nta mpamvu yo kugira intambara iby'urukundo uhunzanaho buri munsi rwose ubaye n'ukunda agiyewe sha no gupfa uzapfe kabisa niba wumva unkunda byanyabyo ndi mubyara wawe turababyara kameme ntabwo ari ngombwa gukunda ganza uzi ko mukunda aya ibyo by'urukundo wabiretse wa mukobwa we kubona ntabwo bigezweho ukunda umuvandimwe uwo ni umuco tutagomba guta n'abantu barabimenye maze bamenye iki ko dukundana ayiwe yewe urukundo wa mukobwa ndabona ko ruzana kwica nureba nabi ruzana kwica pe urashaka ko mbose bikomeza kunshura umwuka ahubwo hari ibintu mugiyemo ganza urashaka ko mfa kwinitega amatwi iby'urukundo utekereza inifwa ntabwo byashoboka shit kugeza upfuye ntibizashoboka ahubwo mva imbere Iswagira. Ndabera kubabaye. Yazi mane tane. Icara rwose. Unganirize umbwizo nkuru. Yana bakumva twejyane. umva Kono ku mugo bahombye ko baragembera ko batevye bose n'inkumi bavyaye. rekerayo nagahinda Umubabaro rwose. Zuko nabivuga bihangana ariko bihangana aho hambye rero bana buzimeze gute. Naho bundi ya telefone si nziza cyagira ibintu bambwiye ntabwo wabyumvaga se napfuye gushona ho gatoya ariko buriya mu bambwiye mu nkuru neza irambuye tugiye kurya amafaranga urira ndi Yesu unzi se kuva kera nkwemerera rwose umva ruwa ahubwo birambwiye bimeze bitundi umva uriya muntu inde afite ikibazo umuntu witwa Joro ntabwo namubwiye siteze ntabwo ryuzi ndagirira urarizi ndabyibutse nungu sawa nuwo yagenze ute no kuvuga ngo rero uriya muntu yabuze urubyaro amaze kubura urubyaro aza kungisha inama angishije inama murangira ko hari umupfumu witwa Sekimondo
ntubyumva none byumva kuko nanatekereje yuko mbese neza tuzahuza umugambi ariko yarampemukiye nicyo cyatumye nanjye niga iyo gahunda kugira ngo mubabaze nanjye wabyumvishe nabyo kamwereke rero ikirangwa urazi kukira nkubaha umugo bakiri urabizi nicyo mukundira n'agenda wagize ujya kure yawe iyo kurakizi ndi kumuca amafaranga yamuce sibyo rero ndabyumva miliyoni 5 zumva namuca abyumva gute wowe 5 bose umva bro gahora wabaye umva bro kiramo imiyaga nawe ndabizi ashaka gukira vuba urifuza zengaho ariko rero uriya muntu yari inshuti yanjye yari inshuti pe nanjye mbyibaza twaganiye byinshi rwose ari inshuti yanjye ariko yaje kumpemukira ndababara umutima wanjye urabyimba pe mwapfuye icyundi mukamuganira cyane mwuzuzanya byose yambwiye wibwira rwose mbwira nakamubwira bro yarampemukiye nyine mwapfuye ikimbwira mwereke ibyo tumukorera mugabo umuhungu twakundana mukunda byemvene aramutwara byemvene umva mwihorere inywere hano kuri kafata hanagura amarira rwose yangana naje nkwereke ndaguhoza amarira hari wagize yangana sonze se nawe ureka nkwereke ngiye kubigenza nawe ubundi upfa kumuca 2 miliyoni basi sebyiri ugiye kubigenza uranse kamwereke kuko yari inshuti yawe kugenda urumva niga indimi zazindi bajya bakoresha abatubuzi urabazi niga indimi zabo bakoresha zose nzige neza nzirepete azi ndabyumva tumuhamagare umva tumutuburire tuyamuce tuyamareho asigarira nawe arabizi umva uwazaga umwemeze subize se ngiye yukana ndepete nishyure nzirepete neza nzazi ubundi cyane umva tumutuburire wanda niyo ngiyo ahubwo kwemera katandukane amaso adagize ko nanjye nige izo ndimi hakiri kare katugende nabundi ariko ifaranga we ntacyo ritakora Byemvene muri sanga kwisa yanjye ntari kugiye abo hanze urabahaze uburanyibutse none yakojuru bashaka gakiza nzakarambika hasi mfatanye nabanga agakiza wigeze se urakanura ugasanga nta gakiza byemvene kankubwiza ukuri nta gakiza nigize kubonana habe na gato ngiye kuzahinduka kandi nzabiterwa nawe kambwira byemvene niba rukunsuzugura aransuzugura sibyo ndumva ndushe umva umutima wanjye ndumva ugiye guturika ahubwo rero reka hariya hanze waruri reka nkubwire ntacyo urabona ingwe ntiyari izi gufata ku gakanu yarabyigishijwe ahuretse ayo wigira kandi igihe nawe tuje guhima uzajya agasuzuguro ka se shawara mukingura kubera iki ntamukingura reka ndi kumukingura kubera iki igira cyo akubye mbere igira yo irinde sheri meze ute ngonde nashi meze neza uyu ninde byemvene uyu ninde maze umbwire wari uyu ninde
Amakuru ni meza. Mwari muri aho rero. Naho ndakomeye rwose. Nuko. Yewe nawe. Imyaka 10 myinshi tutabonana. Naraguhamagaye ariko numvaga nkukumbuye. Tumaze utese. Ndaho rwose meze neza ndakomeye. Ariko kongeye kwa nkabona mbere mu nzu ngo bombore. Nkabona uraryamye aho ndahagaze nk'isha. Reka mba nikinira Gahinde na Sheri. Icyo utabonye se. Gahinde. Ni kuramukina. Ni kuratwikinira muri uru rugo. Twaratese tumeze neza Sheri sinakubwira. Wabaye neza Sheri, wabaye neza urabyibushye. Narabyibushye ni indyo nziza. Usana papa nyine ngo ubanye mutarebuka papa neza nanjye nkase. Nahise uba ngurumva nasiga akazi nubwo bikomeye ariko nzihangana gato. By'ubukwe iby'ubukwe wabaye ndetse tukabyegeza inyuma ho gato. Basi mbanze mbone n'ibikoresho turabona nzaza nkazi kuko nta n'ikintu nzanye. Yego. Ihangana byo mama yarabimpaje kandi ntazi ko nkora hafi ukabamumuriza. Mu kwa munani nta kibazo wenda bizabyanga. Na mama. Yego. Yego. Keriya uri muzima byagenze bite Zifite ibintu mu maso rusa n'urukara ruranzirika rumfuka n'amazi uri guhumeka neza mwana yanjye yewe aho icyo kigongo cyasaga gite cyasaga n'urukara cyari cyambaye ibiki cyari cyambaye ibintu mu maso cyanyuze ntabwo mbizi cyari cyanziritse no mu maso cyakuziritse mu maso ahubwo turebe ko ntacyo wabaye turebe ndabona uri muzima reka tugende mu nzu genda igira hirya ntabwo ngiye uri gatumwa cyangwa nubwo warira yo kwarika nta rukundo rushoboka kuri gihe ganza ntabwo nkunda ibyo birakureba ntibishoboka kugeza gupfa kwawe ntibishoboka ganza mfe n'ibyo ushaka gupfa uri kumwangisha gupfa kandi nushaka upfe kabiri ntabwo urukundo rwanjye rwashoboka nawe ganza mfe nakubwiye ngo ufite umukunzi wowe gupfa ntacyo bitwaye niba uri witangira urukundo rwo gupfa kubabyara upfe nta kibazo ganza mfe n'ibyo ushaka upfe ganza mfe kabiri upfe ganza mfe inshuro 3 upfe ahubwo watinze ganza mfe nakubwiye ngo nushaka upfe rwose ganza mfe ahubwo mva imbere gira hirya uri kumbangamira urashaka ko mfu bibone ndashaka ko upfa niba ari urukundo nkunda rwose urukundo rwabyara ntirushoboka ahubwo sinagomba gukomeza undeba gutya oya ganza mfe nakubwiye ngo upfe uri gutinya gupfa wanyanze se basi ushaka iki kugira ngo upfe ushaka ikinyica urashaka iki kwica urashaka iki kwica kugira ngo upfe nicyo ushaka nicyo nshaka dindira gato
ndakigushakira pe. uri mu biki dore ngiki ngaho Ganza mpfa. ngaho pfa nakubwiye ngo Ganza mpfa. watinza ahubwo. What? Queen ibyo ni ibiki ukoze? Queen ukuruka